Yes, reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza. Byemve Kwizera niko nitwa. N'amakuru ari guturuka mu karere ka Gisagara avuga ko abaturage batishoboye batujwe mu murenge wa Mamba bahangayikishijwe n'imiterere y'inzu bubakiwe na leta zikomeje kwangirika no gusenyuka imburagihe. Aba baturage bavuga ko bafite impungenge zikomeye ko izi nzu zishobora kubateza impanuka mu gihe hatagize igikorwa vuba na bwangu. Nicyo abaturage bavuga, barasaba iki inzego zibishinzwe. Nk'uko muri kubireba kuri sikirini, murabona ko izi nzu zatangiye kwangirika kandi biravugwa ko nta myaka 2 yari ishize bamaze kuzituzwamo. Ese byagenze bite? Habaye iki kugira ngo izi nzu zisenyuke akageni kangana uku nguku n'abazubakishije? Ibi byose nibyo tugiye kwinjiramo tukareba. Nyemerera mu kanya gato twanzike muri iyi nkuru. Abaturage batishoboye batujwe murenge wa Mamba mu karere ka Gisagara bavuga ko bafite impungenge zishingiye ku nzu bubakiwe na leta. Bavuga ko zimwe muri izo nzu zatangiye kugaragaza ibimenyetso byo gusenyuka imburagihe, ibintu bavuga ko zishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Aba baturage bavuga ko hari aho inkuta zatangiye no gusaduka cyane, ahandi ibisenge bikangirika cyane, ndetse bamwe bakavuga ko n'iyo imvura iguye baba bafite ubwoba yuko ibikuta bishobora kubagwaho, ugasanga bigwiriye umwana cyangwa se n'umuntu mukuru, ugasanga hasize ubuzima. Nubwo bashimira leta ko yabatekerejeho ikabubakira, bavuga ko hakenewe ubufasha bwihuse kugira ngo izi nzu zisanwe mbere y'uko habaho impanuka. Basaba inzego zibishinzwe gukora isuzuma ryihuse ku miterere y'izi nzu no gushaka igisubizo kirambye. Iki kibazo gikomeje kuvugisha benshi muri kano gace, aho abaturage bavuga ko bifuza kubona ahantu batuye ko haba hatekanye kandi harambye. Kugeza ubu abaturage bakomeje gutekereza ko ubuyobozi bubasura kwirebera ikibazo aho kiri. Turacyakomeza gukurikirana iyi nkuru. Wowe ubitekerezaho iki? Ese ubona izi nzu zikwiye gusanwa byihuse? Twandikira igitekerezo cyawe muri komanteri, ntibibagirwe gukora like, subscribe, share, ubundi tujye tubona amakuru yacu aba ari kuvugwa hirya no hino ku isi, by'umwihariko mu Rwanda.